ijambo rya kabiri ngo n'ibyishimo. Uzanezerwa ariko habe harimo n'ibyishimo. Reka mbabwire, Imana igire mu munezero wuzuye uri kumwe n'ibyishimo. Hari igihe umuntu anezerwa agatseka ariko mu by'ukuri atishimye, umuntu aseka ariko atishimye. Bivuze ngo kwishima bizanwa n'imvamutima, hari ahantu biba biturutse. Abashima dufatanya namwe gushima, kandi abatubwira ngo courage, ni ukuri Imana ibaho umugisha. Turabizi ko mudusengera kandi ntabwo twe twabishobora, ahubwo dushobozwa na Kristo duha imbaraga. Namwe abandika ibyifuzo ni ukuri turabasengera kandi turashimira iby'Imana imaze gukora. Twiringiye ko n'ibyo itarakora izabikora. Reka dusenge dushimire Imana iduhaye umwanya maze tuganire ijambo ryayo. Imana turagushimira ukuri, kwizerwa no kwiringirwa, wakoze kuduha ubuzima, Imana idasanzwe, Imana ikomeye kuruta izindi. Ndabizi ko hari abatameze neza, bari kwa muganga, bari ahantu hatandukanye. Iwe nyiri humure no gutanga kumera neza, abagize ibyago bakomeze, kandi abarwayi bakize kuri Imana ikize. Ngaho nshoboza gutanga icyo wamuhaye gutanga, kandi amatwi agiye kucyumva n'imitima igiye kubyakira, bize kurema ikidasanzwe muri bo, habone kubuhamya bushya mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome ijambo riri muri Zekariya ibice 8. Ndasoma umurongo wa 18 n'umurongo wa 19. Haravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka Nyiringabo rinzaho riravuga riti, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, kwiyiriza ubusa byo mu kwezi kwa 4 no mu kwa 5 no mu kwa 7 no mu kwa 10 bizahindukira ab'inzu y'i Buyuda iminsi y'umunezero n'ibyishimo n'ibirori byiza cyane, nuko nimukunde ukuri n'amahoro, amen. Hari ijambo Imana yashyize ku mutima, ijambo nje kubabwira, ijambo rivuga ngo kwiyiriza ubusa ko muri uku kwezi kwa 10. Ijambo rya mbere, bizaturemera umunezero. Nyivuga ibi ngibi, reka mbabwire, tujya tugira ibihe tugasenga. Umuntu wese agafata amasesho y'iminsi 2, agafata y'umunsi umwe, agafata y'iminsi 3, agafata y'iminsi 40, biterwa n'uko umuntu yumva ayoborwa. Ariko natangajwe n'aya masengesho Imana yashyizeho akadomo. Umva uko Bibiliya yavuze, ijambo rero ngo maze ijambo ry'Uwiteka Nyiringabo rinzaho riravuga riti, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, kwiyiriza ubusa byo mu kwezi kwa 4 no mu kwa 5 no mu kwa 7 no mu kwa 10 nahangaje bizahindukira ab'inzu y'i Buyuda iminsi y'umunezero. 2, n'ibyishimo. 3, n'ibirori byiza cyane. Ni ibintu 3. Kuki hatavuze ngo amasengesho yo kwiriza ubusa guhera mu kwezi kwa 1 kugeza mu kwezi kwa 12? Hakaba hari amezi ya nomwe mu mezi agize umwaka. Nagutumyeho ngo nkubwire ngo muri uku kwezi kwa 10 amasengesho uzakora muri uku kwezi kwa 10 yo kwiyiriza ubusa. Ijambo rya mbere, azakuremera umunezero. Kandi burya ntabwo Imana yarema umunezero idafite igitumye irema umunezero. Reka mbibutse ko iyo umuntu agize agahinda haba hari impamvu yazanye ako gahinda. Kugira ngo ako gahinda karangire, hari icyo Imana irema, noneho kikimura ka gahinda hakaza umunezero. None Imana iravuze ngo kwiyiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10, ijambo rya mbere, bizakuzanira umunezero. Reka nkubwire, hari amasengesho wakoze mu yandi mezi, niko ijambo ryavuze. Mujye mureka iki ijambo ry'Imana rivuze tucyapurike. Ntureba amezi n'ibindi wasenze, ariko tuvuge ngo iri jambo rivuze ngo amasengesho yo kwiriza ubusa yo mu kwezi kwa 10 azatubera mureke twapurike iki ijambo ry'Imana rivuze, maze tuzarebe ko itazasohoze. Iravuze ngo mbi nyuma y'ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Yambwiye ngo nze babwira ngo umuntu uzakora amasengesho yo kwiriza ubusa muri uku kwezi kwa 10, ijambo rya mbere, azaguhindukira umunezero. Kandi uwo munezero uzabuzanywe n'iki Imana yakoreye muri aya masengero. Bivuze ngo hari iki Imana izakora muri aya masengesho yo kwiriza ubusa, muri make kikuremera umunezero. Icya mbere Imana izakora, aya masengesho uzasenga abaye umunsi umwe. Ntabwo Imana yavuze ngo nay'iminsi, yavuze ngo amasengesho yo kwiriza mu kwezi kwa 10. Ijambo rya mbere, azaduhindukira umunezero, azatubera iminsi y'umunezero. Ijambo rya kabiri ngo n'ibyishimo.
uzanezerwa ariko habe harimo n'ibyishimo. Reka mbabwire, Imana igire mu munezero wuzuye uri kumwe n'ibyishimo. Hari igihe umuntu anezerwa agatseka ariko mu by'ukuri atishimye, umuntu aseka ariko atishimye. Bivuze ngo kwishima bizanwa n'imvamutima, hari ahantu biba biturutse. Kwiriza ubusa ko muri ukwezi kwa 10 rero bizazana umunezero ariko ngo bizane n'ibyishimo. Reka mbabwize ukuri, nanjye nkimara kwakirira ijambo nateguye gahunda yo gusenga by'umwihariko muri uku kwezi kwa 10, maze nkora ijambo ry'Imana ryavuze ntegereze ikima. Mureke dukora ijambo ry'Imana ryavuze dutegereze icyo yavuze. Muri make mu ijambo ry'Imana hari icyavuzwemo, kandi iyo dukoze ijambo ryavuze tuba twiteguye kwakira. Yavuze ngo ayo masengesho yo kwiriza ubusa azazana iminsi y'umunezero n'ibyishimo. Ikindi cya gatatu ngo n'ibirori byiza cyane. Ntabwo ari byiza gusa, n'ibirori byiza cyane. Kuno kwezi kwa 10 kwezi kuremerwamo ibirori byiza cyane. Hari wigeze yandika arambwira ngo Imana ishimwe ko kuno kwezi ariko mvukamo, ariko n'abatakuvukamo Imana yavuze ngo ntitwiyirize ubusa. Kwiyiriza ubusa ko muri kwezi kwa 10 kuzatuzanira iminsi y'umunezero, kandi niteguye kwakira iminsi y'umunezero. Ijambo rya kabiri, kutuzanira ibyishimo. Gatatu, ngo kuturemera ibirori byiza cyane. Nakira ibirori byiza cyane mu rugo rwanjye. Nakira, reka wakire, ariko urasabwa gukora ijambo ry'Imana ryavuze. Kwiyiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10 kugiye kurema ibintu bitatu ku bantu bazabikora. Ijambo rya mbere, iminsi y'umunezero. Ijambo rya kabiri, ibyishimo. Gatatu, ibirori byiza cyane. Uze gusoma Bibiliya urasanga havuze ngo kwiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10 kuzarema ibingibi. Mureka abazabishobozwa. Yenda ntibyakunda ngo duhurire hamwe tuyakore, ntabwo bikunda. Bamwe bari i Burayi, abandi muri turi mu bihugu, ariko aho uzaba uri hose uzategura umunsi wawe, uzategura iminsi yawe, uvuge ngo Mana nsengeye mu cyanditswe kivuga ngo kwiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10 bizambera iminsi y'umunezero, bizandemera ibyishimo, kandi niri jambo aba ari uzasengera mu maze utegereze cy'Imana ivuze kizakurikiraho. Nyuma yo gusenga habanza kwiriza ubusa, akazi iminsi y'umunezero n'ibyishimo n'ibiro. Nudakora ibyo ngibyo Imana izabikora kwa bigambiriye, ariko hari icyo uzaburase muri ukwezi kwa 10. Reka tubikora bazabishora nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze, maze uzasoza ubwira Imana ngo Mana nkoze ijambo ryawe ryavuze, nanjye ntegereje ikizakorwa nyuma yo gukora ijambo ryawe ryavuze. Ndagira ngo dusenge dushimire Imana. Kwiyiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10 bigiye kutuzanira umunezero, ibyishimo n'ibirori byiza cyane. Kandi yifuza ko nabwiye Imana ngo Mana, aya magambo uri kuma mu kwezi kwa 10 uyaherekeze ukora icyo wagambiriye kuyakoramo. Tuzagusoze dufite ubuhamya bushya, tuzagusoze hari amashimwe mashya. Ibyo ngibyo Imana nibikora, sinjye ubikora, nta wundi ubikora, ni ijambo ry'Imana. Ariko ngo nyuma y'ijambo ryawe, ibi nyuma y'ijambo ryawe kugira ngo risoze. Mwifurije kwiriza ubusa mu kwezi kwa 10 kugira ngo bizakubyara iminsi y'umunezero, iminsi y'ibyishimo ndetse n'ibirori byiza cyane. Uzayakore ku munsi wateguye, uzakora iminsi wateguye. Nta minsi Bibiliya yavuze, nta masaha yavuze, gusa yavuze ko kwiyiriza ubusa ko mu kwezi kwa 10 kuzaturemera, kuzatuzanira iminsi y'umunezero n'ibyishimo ndetse ngo n'ibirori byiza cyane. Niteguye ibirori byiza cyane. Basore mu byitegure, bakobwa mu byike, bapapa reka twitegure ibirori byiza cyane bizanywe nuko twirije ubusa mu kwezi kwa 10. Ni ijambo ry'Imana yavuze. Reka dusenge dushimire Imana. Imana izagushoboze, nanjye izashoboze. Ni ukuri nabigambiriye umutima, nyuma kwacyane nagambiriye kuzasenga muri kuno kwezi kwa 10 nkabwira Imana ngo niyirije ubusa kuko ijambo ryawe ryavuze. Nanjye ntegereje kwakira ibivuye muri aya masengesho. Ndagusengera Imana izagushoboze, uzabigambira nanjye izashoboze, maze umunsi umwe tuzahure cyangwa tuzahama cyangwa tuzandikirane dufite ubuhamya bwavuye mu kwezi kwa 10. Nitezemo ibidasanzwe muri kwezi kwa 10. Mana turagushimiye kuri Imana nziza. Ijambo ryawe ryavuze ngo hari amezi abantu biyirizamo akabazanira iminsi y'umunezero n'ibyishimo n'ibirori byiza cyane. Hajemo n'ukwezi kwa 10, ukwezi turimo. Turagushima ko kuno kwezi kubazashobora gukora ayo masengesho yo kwiriza ubusa, bizabazanira umunezero n'ibyishimo ndetse n'ibirori byiza cyane. Abagabo nubashoboze, abagore nubashoboze, abasore n'abakobwa nubashoboze, maze kuno kwezi tuzakora icyo wagambiriye gukora, maze umugambi sore kuzima bwacu. Erega uragambirira warangiza ukatunyuzamo, uragambirira ukadusohorezamo, wagambiriye kuducungura unyura mu mwana wa ibyo
wagambiriye ujye ubikorera muri twe kandi ukabikoresha twebwe. Reka rero icyo wagambiriye muri uku kwezi uzagikora binyuze muri twebwe kandi ugikoreye muri twebwe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibafasha mu izina rya Yesu Kristo, amen.